Hello, twongeye kubaha ikaze ku Inkuru TV, aho tugiye gukurikirana akamaro k'umunyu mu nyanja. Umva, waba ufite ikibazo ku bijyanye na business uri gukora ubona itari kuraninga, itari kubyara umusaruro, cyangwa se urahinze ntiweze, cyangwa se ubona nta jambo ufite, nta gaciro ufite muri famiye, cyangwa se mu nshuti zawe, mu bo mubana, nta handi banga riri, ni mu munyu wo mu nyanja. Umunyu wo mu nyanja rero ushobora kwibaza ati umunyu wo mu nyanja ni munyu bwoko ki? Utazajya kure utekereza ati ni ibintu bavana he na he. Umunyu wo mu nyanja ni nk'uriya bateka, ni nk'uriya dukoresha dutegura amafunguro yo mu ngo zacu. Umunyu wo mu nyanja ni uko uba ukiri umwimerere utaranyuzwa mu ruganda, ariko ubundi ni umunyu nyamunyu nk'uko uri kuwureba kuri screen. Niyo ufashe akabuye kamwe k'umunyu ukarigata ku rurimi uba wumva ari umunyu. Iyo bagiye gukora uyu munyu dukoresha mu ngo zacu, nta wundi bafata uriya munyu wo mu nyanja, bakaba ariwo bajyana mu nganda bagakoramo uyu munyu tubonye n'abacuruza mu mabotike cyangwa se mu mashopu. Niyo umunyu ugushiranye wo guteka ukisanga wenda wari utetse mu gicuku umunyu ugushiranye kandi ufite umunyu wo mu nyanja, rwose uhita ufata uriya munyu wo mu nyanja ukawuteka ugashyira mu biribwa byawe neza, aba ari nk'umunyu usanzwe. Gusa wo urakora cyane, namwe murabyumva. Gukora cyane ntabwo wahita ufata ugiye kuwushyiramo nk'uriya usanzwe, wajya ukumva ibiribwa byawe ukumva byabaye umunyu gusa, no kubitamira bikakunanira. Rero reka tuvuge ku bijyanye n'umunyu, aho tugiye kuvuga ku bijyanye no guhumanura. Ushobora kuba warishingiye bizinesi itangiye kuraninga, ubona uzi kwita ku bakiriya, ubaha keya, unabifitemo igikundiro, ukabona rwose abakiriya bari kugenda biyongera umunsi ku wundi, ukongera ukajya kurangura, ukabona rwose biragenda. Hashira iminsi mikeya ukabona ya bizinesi itangiye kugenda icumbagira, abakiriya batangiye kugenda bagenda, n'abaza kwikopesha batishyura. Ukabona nyine utubazo ugatangira kwibaza niba uzabona nayo kwishyura ubukode, ukabona ni hatari. Rero hari igihe uba ufite abashuti cyangwa se n'abantu bakwegereye mu bucuruzi ibintu bimwe, nyine bagatangira kugira amashyari. Gusa se uragira ngo umuntu w'umunyamashyari ajya anabikwereka ngo bikugaragarize? Ahubwo uba usanga ari wa muntu wa mbere umva ugusuhuza, ukwereka yuko ibintu byose uri kubikora neza, ntabwo yabikugaragariza. Rero wowe ubwawe urareba ukagenzura ukavumbura yuko hajemo ikibazo, ubundi cya kibazo ukagishakira igisubizo. Nta kindi rero uzakora, uzafata amazi, ufate na wa munyu ushyiremo, nurangiza usengere y'amazi uyamanifestingire. Umva, akanwa kacu mureba, aka kanwa kararema. Aka kanwa kararema, niyo mpamvu niyo abantu basenga bari mu rusengero, uzasanga abapasiteri bababwira ati umva mwiyaturireho, kuko nabo barabizi yuko ibyo umuntu yiyaturiyeho hafi 100% bijya biba. Niyo mpamvu atari na byiza ko waba ufite umubyeyi ngo ujye uhora waturiraho umwana wawe ibintu bibi, si byiza, kuko rimwe na rimwe hari igihe bijya bikurikirana umwana bikamubaho, kandi byazamubaho wowe waba uri mu zabukuru ukajya ubireba bikakubabaza, nta garuriro ryabyo. Aturiraho umwana wawe ibintu byiza bizabe, cyangwa niyo bitanaba ariko gerageza umwaturire ibintu byiza. Twigarukire ku munyu. Ikintu uzakora rero nta kindi, uzafata amazi ushyiremo wa munyu, nurangiza wisengere amazi,
uyasengere. Umunyu urakesha, umunyu urahumanura, ngiye gukuraho ibi bintu pararapapa, nyine ugenda ubivuga bitewe n'ibikubangamiye n'ibyo ubona byatangiye gukurura ibibazo, aba ari byo wirukana, aba ari byo ukura muri iyo nzu. Nurangiza ufate ya mazi ugende uyatere muri iyo nzu ukoreramo ubucuruzi, uhere muri parafo, mu nguni, hose ugende utera wirukana usohora, nurangiza unayakoropeshe byose ubikuremo. Ntuzumve yuko wabikora umunsi umwe, kuko nibyo bazaba baragushyiriyemo wenda bizaba bihamaze nk'ukwezi, bihamaze ikiboya. Uzabikore bwa mbere, ujye ufata rimwe mu cyumweru cyangwa se kabiri mu cyumweru. N'inzu yawe my dear, n'inzu yawe wari gukoreramo ubucuruzi bwa buri munsi kugira ngo bukubesheho, ujye ugenda ubikora. Umva, bizagenda ureba abantu bawe bongere kugaruka, ubone wongeye gucuruza nk'uko wacuruzaga nk'ibisanzwe. Umunyu muzambwira. Nanone reka turebe ku bantu, hari n'igihe baba mu inzu ihumanye, ukajya wumva ibintu biri kugenda ku mabati, ukagera mu nzu nk'abantu baba bakodesha, wakodesha inzu waba ukigeramo ugatangira kuribwa umutwe, nibwo utangiye kuzajya unywa ibinini mbere utarabinywaga, umva kikarangira ugasubira muri farumasi kugura ibindi, ni umutwe udakira. Nanone mukagera mu nzu mukabona mutangiye kwigiramo amakimbirane, nta bwumvikane mu babyeyi, nta bwumvikane mu bana. Abana ni intonganya, bahora batongana, abarwana bakarwana, nyine ukabona ni inzu mwagiyemo ariko nta mahoro ibahaye, nta guhumeka ibahaye. Muyigezemo nijoro ibitotsi mukajya murara mukanuye, ibitotsi bikabura. Mugeze mu nzu umva umwana akajya arara arira nta gusinzira nijoro mu gicuku, ukabona nijoro rwose bibaye ibibazo. Hari n'igihe ahubwo wenda baha agahenge ku manywa agasinzira, ariko byagera nijoro mu gicuku koko ngo azasinzire. Yebawe, rero nta kindi uzakora nugera mu nzu nk'iyi ngiyi. Hari n'inzu ugeramo umva ya migisha wari ufite yose igatangira kuyoyoka. Wari ufite akazi ukabona bosi bibaye ibibazo mu kazi, ukabona urahagaritswe da. Hari amazu aba arimo imyuka mibi biteye ubwoba. Rero nta kindi uzakora, uzafata amazi ushyiremo wa munyu wo mu nyanja, usengere y'amazi, nurangiza ugenda utera mu nzu zose, utere mu byumba, utere muri salo, uhere ku maparafo, ujye mu nguni. Buriya inguni cyane inguni zibamo imyuka mibi cyane. Mugomba kwibanda ku nguni mugateramo amazi, niko ugenda usohora, niko ugenda wirukana, niko ugenda utokesha, byose ukabikuramo, wangiza ukabikoropesha amazi arimo umunyu, ukabisohora. Ndabisohoye byose nyine ukabisohora, bikakuvira mu nzu, bikakuvira mu buzima, bikagenda nk'uko uhora ukoropa inzu kugira ngo ise neza. Nta nubwo biba binagoranye, wajya gukoropa none ukifatira wa munyu ugashyira mu mazi ugakoropa, nta kintu bitwaye. Umva ndakubwiye, biriya byose biragenda bigashira wa mutwe wajyaga ukubabaza. Ushiduka niba wajya kunywa nk'ibinini 3 ku munsi cyangwa se nka 3 ku munsi, bitangira usigaye unywa 2 ukumva rwose umutwe ntukikubabaza, ukisanga none usigaye unywa kimwe, none ukisanga ati ntabwo uziko nibagiye kunywa ikinini uyu munsi nibagiye kunywa ikinini, ukazisanga warabivuyeho, wa mutwe utakikubabaza, utakiribwa, byararangiye. Umunyu wo mu nyanja ni umuti. Wa mwana rero nawe ujya urara igicuku arira, jya umufata umukarabye amazi arimo umunyu wo mu nyanja, umureke y'amazi amwumireho n'umuhanagure, arare y'amazi amuriho. Ntabwo uzafata umunyu mwinshi ngo ushyire mu mazi, oya, ufata nk'utubuye nka 2. Ntabwo ari ngombwa yo gufata umunyu mwinshi, kuko umunyu se wazagukobora no ku mubiri,
ukabona nyine uzanye ibintu bimeze nk'imyate ku mubiri, ushyiramo umunyu mukeya, ukamukarabya, ukamwirukanya ibijya bimubuza gusinzira, ibimubangamira, ibimubuza amahoro, ibimutera mu nzozi, byose ukabimukuraho. Umwana azajya asinzira nk'akabebe my dear, azajya asinzira ibyo ngibyo nta nubwo uzongera kwibuka yuko byabayeho. Na ba bantu bagira inzozi barara bashikagurika, uzakoropeshe mu mazi arimo umunyu wo mu nyanja, ibyo byose bizashira ubireba. Reka rero twigire ku bahinzi bahinga imyaka, ukabona urahinze ukagira amahirwe rwose ukaneza ugasaruza. Hari nk'abantu bo muri Kigali ntabwo babisobanukirwa ngo babimenye, ariko tuvuge iyo umuntu yejeje ibishyimbo nko mu mbuga, hari ahantu bahurira. Guhura ni kwa kundi nyine ibishyimbo baba bari kubikura navuga gutera, baba bari kubitonora. Ntabwo wajya ufata ngo ibishyimbo byose ngo ugende utonora, ntabwo wabivamo. Urabifata byose ukabirundaho, ukajya bafata inkoni bagakubita biturumbukamo, kuko biba byarakomeye bivamo vuba, biba byarumye byarakomeye, ubwabyo biritonora. Rero ya mbuga uhuriramo, hari igihe umuturanyi cyangwa se umuntu wajya kubona nk'inshuti aza agasanga uri guhura, aba yanagenzuye yuko uri guhura, amakuru barayashaka. Yagize akaza uzi ko wejeje udushyimbo twiza, ati yewe wejeje udushyimbo twiza, akadufata ngo ari kutwirebeshamo. We ntabwo yari agamije yuko, nta nubwo anatunguye yuko asanze uri gusarura, uri guhura udushyimbo twiza, yuko wejeje ibishyimbo byiza, ahubwo we ubwo ufite ibindi amaje kuroga muri iyo myaka wari uri guhura. Misiyo yari imuzanye ubwo ngubwo aba ayifite, yarangiza akigendera. Yagenda urahura ugahura wa murimo wari uzi ko ngo ugiye kuzakuramo n'ibiro nka 70, ugasanga uvanyemo 30 cyangwa 20. W'ikintu yakoze ikintu cyitwa kubitubya. Abantu batajya bizera yuko amarozi abaho, ibi ngibi ntibabyemera, ariko nk'abantu bahinga mu ntara baba babizi. Rero nta kindi uzakora, uzafata amazi ushyiremo umunyu, uyasenge, nurangiza unyanyagize muri ya mbuga ugiye guhuriraho, nurangiza uzane imyaka yawe uyihure nk'ibisanzwe. Umurozi yaza akabihanaga, yaza akavuga, nta kintu na kimwe bizakora, kuko bizasanga umunyu wageze mbere, bifata ubusa. Nanone rero hari abahinzi bajya bahinga, yahinga akabona imyaka ntiri gukura, akabona ari kurumbya pe, n'ibiri kuzamuka biri kuma. Uyu muhinzi rero nta kindi azakora. Hari igihe amashyari yabaye menshi, abarozi bariyongereye, urumva, ukabona umuntu ntashaka yuko umuterana imbere, akavuga ati ba runaka bari kuduterana imbere, dore abana babo bari kwiga, bari kurangiza, abandi babonye akazi, ukabona rwose biramuhangayikishije. Ukabona hari ibintu aje agakorera umurima wawe. Rero nawe nta kindi uzakora, uzafata wa munyu ugende uwunage mu murima. Hari umuntu ushobora kumva yuko ibintu ngo bidakora. Mwebwe murahakanya umunyu wanditse muri Bible. Abantu basenga umunyu wanditse muri Bibiliya. Muri Bibiliya mu Bami ba kabiri, ndumva ari Abami ba kabiri ibice cya 2 umurongo wa 17, uzasangaho umukozi w'Imana w'umuhanuzi Elisa yatembereye mu mudugudu, arawureba, arangije arawukunda, ati umudugudu ni mwiza pe. Abantu ati umudugudu ni mwiza, ariko nubwo ureba uyu mudugudu ari mwiza, uyu mudugudu ufite ikibazo. Ati se ufite ikihe kibazo? Uyu mudugudu amazi yawo arica, ubu turagenda tukajya kuvoma ayandi mazi ya kure, kandi n'imyaka yawo, imirima y'ahangaha irarumbya. Nubwo umudugudu wari mwiza, wubatse, usakaye, ufite isuku, ariko
bajyaga gushakira ibatunga ahandi. Nuko arangije avuga ati nimunzanire umunyu hano. Afata wa munyu awunaga muri iryo riba ry'amazi, amazi ntiyongera kwica abantu. Afata wa munyu awunaga mu murima, imyaka irongera irera. None waheraho ujya guhakanya umunyu? Waheraho ujya guhakanya umunyu koko? Ko Imana yaremye umunyu ikabuha n'ubushobozi buhambaye nk'uko nayo ihambaye. Nawe rero nta kindi uzakora, uzafata umunyu ushyire mu mazi uyasengere, nurangiza ugende unyanyagiza mu murima. Ntabwo wagenda ngo ujye gusuka mu murima wose, ntabwo ibyo wabivamo kuko n'umurozi ukuroga ntabwo aza ngo azenguruke umurima wose ntiyabivamo. Nawe uzagenda urebe agace kamwe aba ari kugenda usukamo amazi wumanura umurima wawe. Uzasukamo amazi cyangwa se unafate wa munyu ugende uwuminjiramo, cyangwa se ugende urebe ahagose umurima wawe umere nk'aho uri kuwukorotira aba ari uko ugenda ushyira wa munyu mu nyanja. Ibikore uzareba, ibyari byaranze kumera bizamera, ibyatubaga bizatubuka. Wongere uhinge weze nk'ibisanzwe. Nanone rero tukagaruka tuvuga ku bagira icyangiro. Urabona uravuga ntiwumva, nta gaciro ufite, ibyo wagerageje gukora byose byaranze, cyangwa se urara amajoro ushikagurika urota inzozi mbi. Nta kindi uzakora, iga gukaraba amazi arimo umunyu wo mu nyanja. Ugerageza gukora ikintu cyose kikanga, uhagaze nk'igiti kandi uri umuntu Imana yahaye amaboko abiri n'amaguru abiri, nta kintu na kimwe ukora ngo ugereho. N'umubosi ugerageje gukorera akazi nimumarana kabiri ahita kwirukana. Abantu baroga icyangiro, ukabaho ugendana icyangiro. Wumva umuntu wese akureba akakubonamo, atanakubona mu isura yawe, akubonamo ikindi kintu, abarozi akakuroga umwanga aho ugeze hose ukangwa, ntuvuge aho ugiye kudepoza wapi, ukagira ngo ntiwize. Wenda urakagenda ngo nugera bakubwira ati iyi positeri washakaga ntayihari, ariko hari harakana, umva kose ukakabura, ukakubita aho ngaho umwaka wa mbere, umwaka wa kabiri, umwaka byaranze. Nta kindi rongeye nakubwira, iga gukaraba amazi arimo umunyu wo mu nyanja. Niba ubona ibintu byose wagerageje gukora byaranze, iga gukaraba amazi arimo umunyu wo mu nyanja. Uzabigenza ute? Uzagenda ukaraba amazi asanzwe n'isabune, nurangiza ube wafashe amazi ku ruhande washyizemo twa tubuye tw'umunyu. Ntabwo uzakoresha umunyu mwinshi, uzakoresha utubuye nka 2 cyangwa nka 3 dutoya, turahagije. Nurangiza usengere y'amazi, nongize uyakarabe, wikureho ibyo byose ubona bikubangamiye, byose ubyikureho bikarabe. Umva nk'uko nyine wakarabye byose, isabune ukayikaraba ikagenda, aba ari nako n'ibyo byose ubikaraba bikagenda, kuko umunyu urahumanura, umunyu ugakesha. Ibi byose ubyihumanure. Ndabizi neza ko bizakunda, uzagenda ubona impinduka umunsi ku wundi. Uhamagara abantu kuri telefone bakagukupa, aho muhanye gahunda byose bigapfa, ukabona usigaye uhagaze nk'igiti. Umva uzambwira, bizahinduka, uzagenda ubona feva umunsi ku wundi, ubona igikundiro umunsi ku wundi, ubona utangiye kuvuga wumve, ubona utangiye guhabwa agaciro. Nangaye nguko rero nari ndi kubagezaho akamaro k'umunyu wo mu nyanja. Nizera yuko muri iyi video hari ibyo mwungukiyemo. Bashishikariza gukora like, share, subscribe, tukabana umunsi ku wundi, tugakomeza tubagezaho byiza byinshi.